Dukomereze aho twari tugeze, guys. Yes, urabona ko umukobwa rero hano baramufashe, bamutera urushinge. Murabizi ko mu gice cy'ubushize twashize bose amaze kubica, ariko baje kubera ko wabonye ko haje kuza umusore amupfuka umutwe. Noneho hano baza guhita ko kuzuka, barangije arabafata. Guys, batangiye kumutera ibishinge hakuno, umukobwa atangira kubabara, bisa nkaho bino bishinge bifite izindi mbaraga. Barashaka kumuca intege, ariko n'ubundi bikanga. Umukobwa ariko bamuteye igishinge, guys, agira izindi mbaraga, ariko n'ubundi ko cya kiyoka cyanga kugenda. Guys, arangije abika urushinge. Kumbe wabonye ukuntu yabaye, wabonye uburyo intoki zahise ziba zarongeye zisubirayo, ariko biranze neza neza. Tumva nkubwire rero, inshuti yanjye, tugomba kuguhindura ugasubira uko wari umeze. Reka reka, ntibishoboka. Ahubwo noneho hakurya we, kumbe umukobwa wo kugira ngo ahinduke, ahubwo imbaraga ziri kwiyongera. Umukobwa yagize ubwoba, ati: "Mwibiki Abanyarwanda?" Amenyo yongera asubizayo, ati: "Ngewe mpinduka? Barakubeshye." Ati: "Kuki udashaka guhinduka ani ubundi wa kadayimoni we? Kuki ni ibiki wamukoze? Ni ibiki wamukoze? Mbwira, ubundi wamukoze ibiki?" Tumva, ntabwo nshobora guhinduka na gato, kandi wowe nta n'icyo wakora, nakurya we, ntabwo utapfuna ntukabimenyera. Umukobwa disi yatangiye kugira ubwoba. Umukobwa bakoze ibishoboka byose ariko byanze. Dore umukobwa imbaraga yamukubise umurizo, umukobwa yamukubise umurizo, nimba atavunitse sinzi. Bisa nkaho uyu mukobwa kugira bamugorere byanze neza neza, kugira agaruke byanze. Kumbi akadayimoni aka ni akazimu, niko kari kubitera. Umukobwa yarahagurutse disi we, bisa nkaho yanamugaye. Yamuturutse inyuma buke buke katorore, afite ikindi gishinge. Kumbi ka kadayimoni karasetse. Kumbi mu guseka, dore uburyo gahinduka, dore uburyo ka kadayimoni gahinduka. Uko gatangiye gutitira, dore uburyo kahindutse. Umukobwa agiramo ubwoba, arikanga, karongera karagaruka. Umukobwa yarukanse, ati: "Reka njye kwishasha." Umukobwa yahise yikingirana mu nzu. Kwikingirana mu nzu, karongeye kagaruka ubuntu. Kumbe dore wa musore twatangiranye yarakarashe mu mutwe lisansi igipimo. N'ubundi ni akadayimoni, nubwo yakarasa ntabwo kapfa kugateterwa. Yahise kaza buke buke, abanza arebe. Katangiye gusambagurika. Mu gusamba, umusore yaje akegereye. Nimba utarakanda subscribe, guys, kanda subscribe, utazabicika na filimi zizazinyura hano Iwacu TV. Kandi subscribe gatanu ku kandi. Kumva uyu nguyu yarasakuje cyane. Mu gusakuza, uyu arahindukira. Kumbi ni ukuyobya amarari, guys. Yongeye kureba, abura umuntu. Kacini karirukanse, bigenze bitera, bigenze utera. Tangira gushakisha, areba hirya no hino, biranga, aramubura. Kumbe bisa nkaho kariya kajini kakoresheje uriya mukobwa agasakuza kugira ngo uno musore arangare. Umusore atangiye kugenda ashakisha, ahita avuga ati: "Shane, wowe ubitereka, ari wowe ncunga, ntabwo uri buncike." Arakitegereza, sha muginga, uzi ibyo baba badukoreye? Kumva nakumena agatwe. Tugaruka hano mu ishyamba. Dore ba basore disi nabo baracyari mu ishyamba, bisa nkaho bari kugenda bazenguruka bashaka ka kajini. Batangiye kureba, ati: "Iri shyamba ni ribi cyane." Ati: "Nubwo ryaba ribi cyane gute, ngewe uyu munsi wa none ka kajini ngomba kugafata nkakica, kuko nitutakica n'ubundi n'aka karatwica." Umusore bakomeje kujya mu ishyamba. Kumbi bamubonye we, hari uwaje disi, ni agakobwa keza, ni akamarayika disi we. Dore inzoka hakuno. Kumbi kano kantu k'akamarayika katangiye kuririshwa, bisa nkaho ari nk'akadayimoni. Abasore barakabonye, bagatunga inkoni, agatangira kuza akarira. Harimo, dore umuteto sha, dore umuteto. Bantu muhura n'abakobwa beza mu ishyamba mutazi aho baturutse, mujye mwitonda, kuko ushobora gusanga uwo mukobwa mugiye guhura ari mubi cyane, ari umudayimoni nk'uyu nguyu. Reka turebe, katangiye kwipfisha yo. Atumva mwana tukegera, ariko mana yapfuye yo, ariko mana yo. Gatangiye kwiririshwa, katangiye kwiririshwa hakuno. Kumbi n'akabaya guys, abakobwa bose mubona bagenda babirishwaho, ntago si uko baba babitayeho. Igihe ushobora gusanga ari nka cya shumureta cyangwa ari ikijini kiri kwiriza. Reba sha ngo kiri kwiriza munimeri sha. Kumbi disa abasore hakuno, abasore murabizi nabo batangira kwegera imbere. Umva mwana, yewe uri kurizwa n'iki? Ce ikabasubiza karahindukiye kumbe dore mu guhindukira, yewe hey ariko man katangiye kwisekeshwa ukuntu. Do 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 do, sinakubwiye? Kumbi katangiye kwisekeshwa. Niko ni ikihe kibazo ufite? Ufite ikihe kibazo? Ninde warugukubise? Mbwira. Kumbi karabiyeretse, ay karabiyeretse uko ariko sha, ariko sha kumbe wakabonye kakajini. Kumbe ni kakajini wa musore arashaka katakabura. Katangiye guseka, karabaseka ati mwebwe muri abapfu, ntabwo mushobora kunshika uyu munsi wa none, ntacyo mushobora gukora mwabaginga mutoka. Yabakubise amambaraga power, bisa nkaho kano kajini gafite power, gafite imbaraga guys. Kumbi umusore kubyuka byaranze, disi yahise anahwera, gatangiye karaseka sha. Kumbe dore speed, hey dore uburyo kagenda, ariko kegereye nguyu, dore uburyo kareba, dore indoro. Abandi bahita bavaho birukanka, barakazenguruka ati we utava aho uri, utava aho uri sha. Kumbe dore n'aka gakobwa disi kari kavuye guhuruza disi. Umukobwa yaraje arakareba, areba murumuna we disi ibyo bamukoreye, bisa nkaho umukobwa nawe disi ababaye cyane. Tutava aho uri sha. Baramurebye, karabareba, karababara neza. Ni mwebwe ntacyo mwakora, ntacyo mwakora mwebwe guys. Mbabwira ngo umva nkubwire, umva mbabwire, mwebwe ntacyo muri cyo, kandi ubu ngomba kumujyana uyu munsi wa none. Uvuze umujyana he? Murumuna wanjye umujyana he? Wa kidayimoni we, murumuna wawe? Aramuseka. Murumuna wawe barakubeshye, uyu ntabwo akiri murumuna wawe, uyu namaze kumugira uwanjye. Disi uyu mukobwa nawe disi yagiye ashyiramo ubumuntu, akagaruka atangira kwirebaho, ibi ni ibiki koko? Nawe si we disi bamuhinduye, ni akajini kamuhinduye. Ati se koko ugiye kunjyana? Basi wambabariye, wambabariye koko ko ntacyo nagukoreye, ngo basi ngaho ntwara abandi ubareke. Mfite impuhwe, bafitiye impuhwe we kigoryi. Oh, bafite impuhwe wa muginga we. Umva nkubwire, ndabakubita ndabica, kandi nawe ndakujyana, urumva neza kinga we? Undi munsi ntukaba ushaka kumenyera, ntabwo nza nkinishwa. Karamuseka ntoka manyoko, karaseka koko. Mwese mwese muri abapfu, ntabwo nabasigana muri bazima, mwebwe muri abapfu mwese, nta n'umwe ndi busige. Atari kumwe umusazi sha, turakurasa wa muginga we, ubundi wigize iki? Kubita rimwe karabasanjije, ey uga mu kilometero ye. Umukobwa arikanga ati basi waretse, wabaretse bakagenda bo bari bazima. Ha, karaseka, karabaseka, ni bazima wa muginga we, nta n'isoni rero uri kuzana umuteto. Tangiye kugahambura ati wowe ndaguhambura, tugomba kujyana kuko gadisi kare kanjye. Kumbe kahise kamujyana mu kirere do. Kumbe atumva we, n'undi munsi ndagiye, nzagaruka, mwese muri abapfu, mbabare none ariko ubutaha nzabangiza. Disi bageze mu kirere baragenda, bataye igiturage kiwo. Mwakoze kureba rero, ku bakanze subscribe ndabashimiye. Reka tuze kubonana mu gice rero cy'ubutaha. Mbabwira ngo tuzajya tubaha filimi kabisa umunsi ku wundi, ntimugire ikibazo, filimi z'urukundo, filimi zigiye zitandukanye, ndetse mbabwira ko muzajya mubona amafilime ku gihe. Icyo nabasaba rero ni ugukanda subscribe, like na comment kugira ngo dukomeze kubana buri munsi, mukabana natwe iwacu. Iziwacu TV.